Nkunza kubwira abantu ko icyo umwana arose atari cyo babateka. Reka babahane, byari igihe, kuko abafana ba Rayon Sport bagaragaje discipline itari nziza. APR yaribiwe. Umugabo wese w'umukene APR yaribiwe. Umugabo wese udafite amafaranga akundwa nande? Na nyina gusa. Rayon Sport rero ikundwa n'abo bami bayo, kandi nabo ntabakiriho, barapfuye. Turabakire neza cyane kuri Benita TV Show. Right now, wowe uri kutureba aho waba uri hose, turagushuhuje, amahoro y'Imana bane nawe. Turagushuhuje cyane cyane kabisa, wowe uri muri East African, wowe uri mu Burayi, wowe uri muri mu ma mu uri muri Amerika, turagusuhuje cyane. Waba uri mu bihugu bya Aziya, turagusuhuje cyane. Uri kumwe na Benita TV Show. Wowe uri kutureba none ahangaha, cyangwa se wowe utangiye kutureba none ahangaha, kandi subscribe kugira ngo tujye tubana nawe umunsi ku munsi. Turi kumwe n'umutumirwa ahangaha, bamwita Nyabugogo, umufana wa APR warwa kabisa. Musanzwe mumubona mu mashusho media agiye atandukanye. Yabibwira kugira ngo tubashe kumeza bite se? Buri muturarwanda wese si ngombwa ngo mwibwire izina. Nyabugogo ni brand. Nyabarongo cyangwa Nyabugogo ni izina riri brand. Ni umukunzi wa APR, baranzi. Ikindi nkora ubwiza bw'abagore, pedicure, manicure, cyangwa mu Cyongereza icyo bita nail. Na rimwe na rimwe bajya barambonye mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, haba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ahubwo nshimira aba diaspora bakunze gukunda kureba ibiganiro byanjye nkunda gukorera ku macana agiye atandukanye. Nshimira abakunzi ba APR, bafana APR ndetse n'abayikunda. Nshimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na Perezida Paul Kagame. Nshimira ndetse abafana ba APR, nanjye ubwanjye nishimira, nshimira n'ababyeyi banjye batumye ndi mu mujyi wa Kigali ubu aka kanya. Okay, turi kumwe na Nyabugogo rero. Nyabugogo aratuzana udushya twinshi cyane nyuma yaho APR irushije amanota agera muri 5 Rayon Sport. Iki ni igikorwa cyane kibaye gitunguranye nyuma yaho Rayon Sport ibashije gukina iminota itanageze basi wenda n'igice cya kabiri, ni iminota 30 i Bugesera. Ese wowe Nyabugogo, ese warabimenye neza ko Rayon Sport bayihannye? Nkunza kubwira abantu ko icyo umwana arose atari cyo babateka. Reka babahane, byari igihe, kuko abafana ba Rayon Sport bagaragaje discipline itari nziza. N'ubundi ni ubusanzwe dusanzwe tubazi ko nta discipline bagira, ariko noneho babyiciye i Bugesera. Hanyuma yo kubyicira i Bugesera rero, abayobozi b'igihugu cyacu cyangwa abashinzwe umutekano, abareberera abaturage, hari ahandi hantu bagejeje abo bantu, hahandi uhagera bakakubwira ati: "Kuramo umukandara, ukuremo n'inkweto." Si ngombwa kuhavuga. Ubwo iyo bavuze ngo kuramo inkweto n'umukandara na telefone n'irangamuntu bishyire hariya, ubwo nawe urumva aho uba ugiye. Ni mu maboko atari ayawe. Ikindi kandi nagira ngo mbamenyeshe ko mu Nzove bari kuhahinga imiteja. Mu Nzove bari kuhahinga imiteja kandi mu minsi izaza imvura igiye guhita, ntabwo izongera kugwa. Izuba riraje rizacane kuri iriya miteja, noneho ndebe inzara. Inzara iraje ibice. Inzara kandi igiye kwica abandi. Abareyo noneho ikimenyimenyi bagiye gusohoka mbahetse ku mugongo, bari ku rutirigongo rwanjye. Sibyo? Ku ruti rw'umugongo rwanjye, paka mbajyanye muri Confederation Cup. Kandi nabwo ntibazamaraho iminsi kubera ubukene bafite, bazahita bagaruka. Cyakora igihugu kizabaguriza amafaranga. N'ubundi navutse numva ngo ifite amadeni, n'ubundi isaziye mu madeni. Ubu tuvuge ko Rayon Sport wavutse wumva ko iri mu madeni, na n'ubu n'ubundi kuza aha ngaha iracyari mu madeni? Mu madeni. Ko si ibyo bintu bibaho koko, Nyabugo? No, umva, bibaho. Ndagira ngo nkumenyeshe ko abayobozi babo bacuruza imbaho mu Gakinjiro ndetse n'amakaro. Hari n'abahombye. Nayo ari Hari n'abahombye. Nayo ari guhomba kubera ko bari gushora mu ikipe itunguka. Bari gushora mu bintu bitunguka. Bashore hehe? Bashore muri APR. Bahindure ikipe? Bashore mu bafana Urashaka ba APR. kuvuga ko abareyo ushaka ko bahindura ikipe? Umva, ahubwo bamwe natangiye kubabatiza. Genda urebe rasita ko nta musize amarangi y'umukara n'umweru. Abafana dukunze kumwita Bipupe, namusize amarangi y'umukara Bipupe? n'umweru. Uriya kagoma? Oh, uyu rasita wano ruguru. Rasta wari W'umukarasi mu matelefone. Ubu ngubu rwose namusize amarangi y'umukara n'umweru. Ko biri kuvugwa ko APR yaba yara uriya mukino we yakinnye ejo bundi yaba Oya, nta mukene utunga ibye, nta mukene utunga ibye. Umukene wese ava akagira, iyo arongoye umugore mwiza, uriya mugore ntabwo yamurongora wenyine. Oya, ariko APR yaribiwe. Umugabo wese w'umukene APR yaribiwe. Umugabo wese udafite amafaranga akundwa nande? Na nyina gusa. Rayon Sport rero ikundwa n'abo bami bayo, kandi nabo nta bakiriho, barapfuye. Kuko Oya, twe bwira twavuze abantu APR niba itaribiwe. APR ngewe nanjye bitewe n'ukuntu nabonye iriya video, iriya Reka nkubwize penalty, ukuri. APR yaribiwe. APR wowe uvuga ngo yaribiwe, sibyo? Ubundi ikipe nkuru bagomba no kuyibira, reka mbikubwire gutyo. Sibyo? Niba ushaka kumenya, ubu Real bayibira i Burayi, bayibira udahari. Ejo bundi ntabwo ari wowe, njye nawe uri umufana wa Barcelona, reka ndabizi. Yego. Sibyo? Uri umufana wa Barcelona, ndabizi. Ndabizi. Sibyo? Real bayibiye utareba. Hanyuma yo kuyibira se, mu gihe APR iri mu kibuga, sibyo, iriya penalty, kugira ngo APR ihabwe penalty nuko iba yageze muri duel. Rayon Sport rero, impamvu barekarama izo penalty, nta bushobozi ifite bw'abakinnyi bagera muri duel kugira ngo uwo mupira bawutere uve hagati mu kibuga ujye muri duel kugira ngo bakore iyo penalty. Ntabwo ubwo bushobozi irabugira. Sibyo? Kandi ubwo bushobozi ishobora kuba inabufite, ariko abakinnyi bamaze amezi 6 badahembwa, inzara ibishe, ndetse n'inzu y'icyumba kimwe na saro bakodesha 30,000, ubu aka kanya Gatsinya akaba ari we wamaze kubishyurira. Inzara ibishe, bari kurira bavuga ati: "Inzara iratwishe, inzara iratwishe." Abaro bamwe na bamwe bakaba barimo barira ku bitangazamakuru bavuga ati: "Abariyo niba turi imfubyi cyangwa turi impunzi, badushakire aho kugira gute, imidugudu y'impunzi." Sibyo? Yego. Ari nacyo cyatumye ubutegetsi bw'igihugu cyacu bukurikirana abo bariyo bavuze ibyo bintu. Ndagira ngo nkumenyeshe ko uyu mupira nyarwanda cyangwa showbiz nyarwanda, sibyo, harimo ishyari. Rimeze gute? Bita mu nyangire. Tubwire aha. Baryita mu nyangire. Ninde banga? Sibyo? Ni ukuvuga ngo twebwe nimba APR dukina dufite abo bakinnyi kuko twarabaguze, sibyo, ntabwo twabatoraguye. Kandi kugira ngo tubagure tubikesha ubuyobozi bwa ekipa ya APR. Natwe murabizi, mu minsi yashize twari dufite agahinda kenshi kanakomeye kubera umutoza, ariko twagize amahirwe, umutoza n'ubukene bwe n'ubureyo bwe baramwirukana. Ubureyo, ubutoza n'ubureyo, ubwo uratubwira umutoza. Ese umutoza Umutoza wacu yari umureyo, yaranabetingaga. Uriya mutoza yarabetinga? Yarabetingaga. Koko se? Yajyaga muri bet buri munsi, buri munsi, kandi twarahuriraga hano muri bet Kagugu. Ariko si ibyo bintu wabihamya ufite amafoto? Kanisomere, ubu se ninde mureba wambaye Heineken? None se reka nkubwize ukuri, reka nkubwize ukuri. None se ubu urabyumva gute kuba uyoboye Rayon Sport n'amanota 5 yose? Okay, ntabwo ari amanota 5, ni amanota 2. Kuba nyoboye Rayon Sport nta gikuba cyacitse, kuko Rayon Sport bwa mbere Mukura yarayitsinze, iburira amahoro mu mahoro. Iburira amahoro mu mahoro. Yego. Ntabwo urumva iyo nsubirajwi. Ushatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga? Bari mu mahoro, baburiyemo amahoro. Ubwo se ubwo wabura amahoro gute wakinnye mu mahoro? APR nanjye banjyanyemo bibaraguza ngo buretse agatoki ku kandi, baturagurika ngo buretse nanjye bagize gute. Watara bavuga ngo ngatsinda ibitego by'umutwe gusa, ngo ntabwo ari yo nusu Diane, nimba ari nusu Diane, nimba ari nusu y'umuceri, nimba ari nusu y'ikiro, ntumbaze. Watara babarobye igitego cya ya maguru yatambitse. Yego, Watara, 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 ariko mpande azi gutsinda. Gilbert uwo munsi yavuganye n'umugore we ari i Burayi, umugore aramubwira ati: "Nubwo ndi umureyo, chéri." Gilbert wese, Gilbert wa Barafinda. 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 Buriya Barafinda umugore we ni umureyo, ni umudiaspora, umugore we arabafinda. Ubu Barafinda aba muri Amerika, ariko yaramubwiye ati: "Chéri, njyewe mfana Rayon ariko nkunda APR. Mbabarira uyu munsi wa none Muze gutsinda Rayon Sport." umpe igitego kimwe kugira ngo nzabyare uyu mwana w'umuhungu, tuzamwite Gilbert APR Mahoro." Ibyo bintu se wari ubizi? Iyo ni secret nayo mba nkwibiye. Nta n'iminota yaciyemo, Gilbert ababa bupede. Ubu yagiye nk'abareyo. Bupede. Ubu igiye nk'abareyo. Oya, ntabwo yagenda nk'abareyo, kandi n'ubundi ari abareyo, bagiye nk'abanyenyanza. Duhindure slogan noneho tubuyite. Bagiye nk'abanyenyanza, ntabwo bagiye nk'abanyenyanza. Yagiye Banyenyanza. Reka muvane mu bintu bya football, kuko uba no muri showbiz, cyane cyane ntago uba uri umufana, ntabwo cyane cyane. Ikintu cyose, buretse ariko gato. Ntabwo nava mu bintu byo gufana utabanje kuririmbira abareyo. Banza ubaririmbire kwanza, ubanze ubereke ko kabisa ubarushije amanota angahe, eh? Abareyo ngiye kubaririmbira ni abameze nk'umuntu ugiye kubashimira. Oya. Kandi Gusa rwose indirimbo z'abafana simbakunda. Baririmbire ko Nyabugogo simbakunda. Bagomba Sinkunda kugenda Abareyo Bunyanza. rwose. None se nta ndirimbo ya Bunyanza Sibyo. ugomba kubaririmbira? Ahubwo ndagira ngo mbamenyeshe ko mu nzovu iriya miteja mwarinze. Oya, banza wumve. Ubu uririmbye Bunyanza. Ntabwo abareyo mbaririmbira. Uririmbira akaririmbo ka Ntabwo mbaririmbira. Umva nkubwire akantu kamwe: buriya bajya baca umugani. Aririmbira APR, nta kibazo. Buriya bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo, sibyo, agahinda ngo karongoye indushyi. Yego, agahinda Karongora indushyi. Ampaye. Nyegereza mikoro mwumvirize ngo. Sibyo? Ngo agahinda ngo Bajya kagize baca gute? umugani mu Kinyarwanda ngo agahinda ka Yegereze mikoro. Oya. Bajya baca Oya, umugani tubwire. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo agahinda karongoye indushyi. Indushyi. Yego. Ayayaya. Sibyo? Kandi buriya nta rupfu rusumba umubabaro. Ampaye, ubishatse kuvuga? Ubu abareyo barababaye ku rwego rw'iki? Ubundi twebwe APR, aho uva ukagera, nkiguha umwanya wo kugira ngo utware igikombe ukarenzaho amagambo, igikombe ndacyisubiza. Wari wabahaye umwanya, none bazana ubugambo bwinshi. Kiyovu, AS Kigali, urabyibuka muri korona nayihaye umwanya kugira ngo itware igikombe. Biranga. Abayobozi bayo barenzaho ubugambo. Ndababwira ati: "Mwumve mwabakene mwe, ibi bintu ntabwo mwari mubikwiye." Ndagitwara, ngitwaye ubukene buba bwose, hafi yo gusubira mu cyiciro cya kabiri. Kiyovu i Muhanga, urabyibuka? Yego. Ndayitimbura 3-1, nyitwara igikombe kubera ubugambo bwande? Bwa wa muyobozi wabo ufite aka ekipe mu cyiciro cya kabiri, wari uri kuvuga ngo agurereyo kubera ko ikennye cyane muri ino minsi. Yego, burasa afite ubushobozi bwo kugura Rayon. Ejo bundi Rayon igira itya, baravuga ati: "Reka tubereke iki gikombe cy'Amahoro tukibatware." Ndangije ndavuga, turareba, turavuga ati: "OK, système ni iyi." Nabo kari agakombe tugira gute? Turakazana. Ubu kari mu bindi hariya Kimihurura. Ubu rero uno munsi nagira ngo nkumenyeshe ngo bagiye i Bugesera biyemeje ko bagomba gutsinda. Bageze mu gutsinda rero, uzi ikintu Bugesera yakoze? Ubundi secret ni ibanga. Ku bantu batazi secret, ndagira ngo nkumenyeshe ko secret ari ibanga, sibyo? Habe abadukurikiye bari mu Rwanda rw'imisozi igihumbi, hagati mu gihugu cyacu, i Butare ariho iwacu, i Kigali, ndetse no mu bihugu bigiye bitandukanye, cyane cyane ibiyaga hano Ibiyaga bigari, mu biyaga bigari hano by'akarere kacu. By'akarere. Ndagira ngo mbamenyeshe ko ubu aka kanya Rayon Sport yavuye hano ijya i Bugesera yaduteze kariya ka ekipe kayo ka petit frère kayo. Noneho ndangije nkibura secret, Watara aracenga, aracenga, abakinnyi abamaramo. Abamazemo, bageze imbere bamukoma ikintu cy'amaso. Abararakaye. Bamukomye ikintu cy'amaso, abagaramye hasi. Agaramye hasi rero, umusifuzi araza arababwira ati: "Aha ntabwo ari muri Wazalendo murimo mushaka kurwana gutya, penaliti." Ubwo bari ushatse kubita Wazalendo? Penaliti. Oya, ndimo ndakubwira kariya ka ekipe kayo gatoya ngo ni Gorilla. Penaliti tayari bayanyweye. Ikinywa yagishyizemo i Bugesera, APR yagishyizemo ni Bugesera. Bugesera nayo igira gute? Igishyiramo. Induru ngo kaci kaci, amashyi ngo kaci kaci, impundu tuyu ababyeyi. Ndagira ngo nkumenyeshe ko ubu aka kanya ibintu ndi kukubwira, APR itsinze, Rayon Sport itsindwa. Sibyo? Hari umubyeyi wabyariye ku kibuga, sibyo? Yari umureyo. Yari yaje kubera yari ananiwe. Yarebye kujya i Bugesera, aravuga ati: "Reka nze kureba match ya mukeba." Ariko APR itsinze, yakuyemo imyenda y'ubureyo atwite. Yambara imyenda ya APR. Bamwinjiza muri ambulance, ahita yambara imyenda ya APR, aravuga ati: "Ubu aka kanya rwose." Ndasezeye, ndasezeye muri Rayon. Rero gira icyo ubwira aba Rayon Sport, aba Rayon Sport badukurikiye nonaha, umufana wa Rayon Sport wese, umufana wa Rayon Sport wese uramubwira iki? Nta kindi kintu. Aratangaza iki? Nta kindi. Aratangaza iki nk'umuntu bita Nyabugogo? Nyabugogo muramuzi kuri social media. Nyabugogo rwose yishimiye itsinzwe yanyu yabaye. Nta kintu na kimwe aba Rayon nababwira, sibyo? Icyo nababwira cyo ni kimwe, ni uko agahinda kabo nibyo byishimo byanjye, sibyo? Umubabaro wabo niwo munezero wanjye, sibyo? Kandi hanyuma y'ibyo ngibyo, hanyuma y'ibyo ngibyo, sibyo? Buriya n'uyu buriya atejwe n'aba Rayon. Bariya baje hano buriya nabo bari aba Rayon, bariya bari aba Rayon, ariko unabamenyeshe ko izina Nyabugogo ni brand. Ni brand. Niyo bazana n'undi muntu utari, ni brand, ni brand, riramamaza. Ahubwo mbwire izina ry'akabari kawe ndyamamaza. Niba Oya, reka tube muri ibyo ngibyo. Sibyo? Ese umusheri wakuye muri Pop Balloon abigeze cyangwa ntabwo? Ariko waraba neza, ese wari wabona umusheri ubundi? Okay, muri Pop Balloon rero abakobwa bose Abakobwa bose. Abakobwa bose rero nabo nahuriyemo nabo muri Pop Balloon ntabwo nabakunze, sibyo? Ariko icyo nshimira, nabonye MC Nario asigaye noneho ntabwo agikorera abakire, nawe ubwo asigaye yikorera. Ariko abakobwa bose nahuriyemo nabo muri Pop Balloon bari babaye barebare kubera inkweto. Bamwe barareshya n'utwapa tw'amasibo, ariko rwose Ngo bamwe barareshya n'utwapa tw'iki? Tw'amasibo, ariko ibyo ngibyo byo Mbese wasaza nta taille nzima bagira? Oya, taille ni iyanjye. Reba body mpagaze, urebe agatuza mfite mu mupira ungana utya. Wowe wambaye waba umeze nk'ijipo wambaye, ariko ibyo ngibyo byo ntabwo mbitindaho. Nagiye muri showbiz. Ngiye kwihaniza umuntu bita Yago. Yago Pondati, aha uramubwira iki rero? Hano ariko hari umu Rayon uyigotomeye. Shandagasa. Oya, none se niba yayireba neza, niba itapfumutse? Ndagira ngo nkubwire ngo Yago ibintu muri ino minsi ari kuvuga ntabwo bishimishije. Yego, uramubwira iki rero? Reka gatoya njye mbanze ndamunenga, nta nubwo ari ukumwiyama, sibyo? Ndamunenga nka grand frère twubaho mu showbiz umaze iminsi muri ibi bintu. Njye ndamunenga, ni ukuvuga ngo ibintu yavuze byo gushaka kwerekana ngo amavideo, ngo Muyango ngo akombana nande mu biki, mu bintu byabo, kuko yarabivuze mu mashowbiz, bimaze iminsi biri kuvugwa. Ni ukuri biriya bintu ntabwo ari byo. Ndetse haba umwana uri muri Nyaruguru, haba umwana uri mu ntara zigiye zitandukanye, habe n'uri hano i Kigali, abakoresha amashusho media, umwana uzumva biriya bintu Yago yavuze ntabwo azakura mu mutwe we harimo ko showbiz nyarwanda itanga amafaranga, ahubwo azakura yumva ko showbiz nyarwanda yandagaza abantu, yitwikira akazi rero. Arashaka kubakura ku mugati. Yitwikira akazi. Ndagira ngo umenyeshe abantu ko abantu bose baza muri showbiz, abantu bose baza kuri kamera, abantu bose baza kwifotoreza kuri izi kamera kugira ngo tubamenye, bihangane, bitwikira akazi. Twagize amahirwe tubona umutekano usesuye, twagize amahirwe tubona ubwigenge dubuhawe na Perezida Paul Kagame, ariko harimo bamwe bashaka kubwibu.